Umurongo urafunguye, mujye mutwandikira mukoresheje radio ikamba gmail.com, radio ikamba commercial gmail.com. Ayo ni email ya radio ikamba, cyangwa se mukamwa nyandikira kuri WhatsApp 6613 4192 97. Ubwo rero murumva abari muri Canada, abari hanze bajya bongeraho nyine guteranya 1 6613 4192 97. Iyo ni WhatsApp yanjye, mukaba mwagezaho ibitekerezo byanyu, mukamwagezaho uko mwabonye ibiganiro n'uko mwifuza twarwana intambara agatsiko kadushujeho. Ikaba ari intambara Kabarebe yivugira, Jenerali Kabarebe avuga ko imaze kubananira, imaze kubarambira. Ubwo rero twebwe ahubwo aho ibarambiriye niho tugomba gutangirira. Abarambiwe na Facebook, abarambiwe na WhatsApp, abarambiwe n'iyi ntambara, twe niho tugomba gukomereza, niho ubwo tugomba kongeramo imbaraga. Icyo rero batamenye ni uko twebwe mu byo dukora byose iyi ntambara bo baba barashoje, ikaba ari intambara bavuga ko ibagoye, kuko nyine ntibamenyereye kwirwana, ahubwo bamenyereye kurwanisha ibyica abantu. Ibyo rero ni ibibunda bahetse, ibyo ni ibya burinde bibitse hariya, ibyo ni ibisasu batabye muri kiriya gihugu. Nk'uko Kabarebe bivuga ati, twifitiye ibitwaro byo kubica no kubarangiza, ariko twabuze icyo tubikoresha. Iyo rero siyo ntambara tuzabaha, tuzabaha iyo mutazi kurwana, iyo mutigeze mubona. Ibyo rero by'ibitwaro murunze ntacyo bizabamarira, kuko ntaho muzabikoresha mu gihe intambara mwashoje, intambara Ngarambe François Xavier ambasaderi wanyu yatangije, intambara dusingize Mungu Jean Pierre yatangije, intambara we Kabarebe watangije igihe kunaniye. Ibyo bibunda, ibyo bitege, ibyo bikajugujugu, ibyo bisasu birunze aho ngaho, byose ntacyo bizabamarira mu ntambara mwishoyemo. Mwamenyereye kujya kurasana, mwamenyereye kujya kwica abantu. Ibyo rero izo mbunda mubitse ntacyo zizabamarira, kubera ko urugamba ubu isi igezeho ntabwo ari urwo rugamba rwo kumena amaraso. Ikiremwamuntu kirahenze, ku buryo tugeze mu yindi ntambara mwebwe mutazasobanukirwa uko iteye. Ikaba rimwe mwayitangije, reka rero muyirwane. Facebook irabananiye, YouTube irabananiye, reka twikomereze rero. Nk'uko nabibabwiye, ni ikiganiro kitazajya gifata umwanya munini, ni ikiganiro kizajya kinyura mu biganiro tuba twabagejejeho, tukabagezaho uko tubibona, hanyuma namwe mukaduha ibitekerezo byanyu. Mukunzi wacu Jessica Jenny, komera cyane, komera, bwira abo basore babo baze badufashe kururwanira, ivyo uvuga n'ukuri. Urakoze Jessica. Hanyuma Kariza Aline ati, urakoze cyane Bwana Jean Paul, wibagiwe Vena bakenesheje akabageze habi, inkotanyi ntaho zitaniye n'interahamwe, nizo zasenyaga amazu yose yabo zishe, none ndebera inkotanyi zirica zikanasenyera abo zishe, muri make nta funi nta mujyojyo. Kariza, urakoze cyane kunyibutsa. Kwa Vena, uriya mugabo Vena, nanamusize mbona koko mu Rwanda, navuyeyo nk'uko mubizi mu 2012, uriya mugabo barimo bamukinisha, yari yifitiye ubucuruzi hariya mu mujyi imbere yo kwa Rubangura, hafi no kwa Rubangura rwose, ni ahantu yewe n'aba banyamakuru benshi barahazi, twajyaga tubahurira twinywera kafe ku muhanda, ahantu heza, afite za alimentation, afite boulangerie, afite ibintu byose, ubona ari umucuruzi. Vena agenda bamukenesha bamwaka amafaranga ngo ni igiterahamwe n'iki, kugeza aho agiye kwicurura korora ingurube ibutamwa, aho yororeraga ahantu bita za Mwendo, niho yagiye korora ingurube. Nabwo nazo byo ntibyabashira, barakomeza bamuteramo ntuzaye, bakayifunga alimentation, kuko izo nyama nyinshi yanazicuruzaga muri alimentation z'izo ngurube yiyororeraga.
nazo bakaza bakazimira alimentation bakayifunga. Ubwo rero kuva nahava nyuma sinamenye amakuru ye, ariko Kaliza urakoze uzankurikiranire umbwire amashuti amakuru y'amashuti wanjye Vena, rwose ndamukunda cyane. Yari umugabo mwiza n'umudamu we, bakiraga abantu bakabakirana urugwiro kwa Vena. Ngira ngo nta muntu wabaye muri Kigali utazi kwa Vena, umuntu wese utangaga rendezvous yaravuga ati kwa Vena duhurire kwa Vena. Vena turagusuhuje kandi ukomere cyane, nta joro ridacya. Jessica Jane arakomeza ati biriya binywa amaraso byakuruye uriya mwana ni ba basore b'abagugwe b'abakongomani b'abanyamasisi bakurura uriya muhungu. Aha, urakoze cyane. Nene nabuze amazina y'aba bantu, ni ba banyamasisi b'abagugwe. Nibyo bamwe baba mu bajepe ba Kagame muri special force no muri polisi na hehe. Aba ni bo ubushize natekereje gushaka izina ryabo ndayibona, mvuga nti aba ni bo abanyarwanda bavuga ko bakomeje kubamara, kubakomeje ibi bisore by'ibihanyaswa. Kagame ajya gushaka uzamasisi by'ibishumba akaza akabiterereza abantu kirwa bibabaga nk'ibibage. Rero bitonde kuko abanyarwanda batangiye kuvuga ateri nigeze kubivuga, avuga ati mwabahungu mwe murashaka iki? Mwitonde kuko ibi bintu murimo kwivangamo ntabwo mubizi. Abanyarwanda tuzabibabaza, ntimutekereze ko icyo gihugu kidafite uburenganzira n'abagituyemo badafite uburenganzira bwo kukibamo. Namwe niba mushaka kubana n'abantu, niba mushaka kubana n'abanyarwanda, ntabwo mukwiriye kubica. Biriya bihungu rero byakururanaga uriya mwana, uriya musore ntaramenya izina rye, bimenye neza yuko turimo tubireba kandi igihe nikigera tuzabibabaza.